kwimurira hazaza ibyo twagakoze none ni ikintu buri muntu ajya akora, ni umuco utari mwiza abantu twigiramo, ni umuco wo kurera ubunebwe no kwidindiza, ni umuco umunga ijyambere, bikavuga ko dukwiye kuwurwanya. Muri menya byose uyu munsi tugiye kuganira ku ngaruka umunani zo kwimurira hazaza ibyo twagakoze none, n'ingaruka zihuriza ko kwica hazaza, bityo niba ujya wimurije ibyo wagakoze none, iyumvira ibyago uri kwikururira. Ndi Senga Robert Berarime, mbahaye ikaze muri menya byose uyu munsi. Ibyago bya mbere byo kwimurira hazaza ibyagakozwe none, nuko ibyo twagakoze bishobora kuba bitazigera bikorwa. Hari ukuntu umuntu aba afite igitekerezo cy'ibyo ashaka gukora, buri munsi ati nzabikora ejo, ejo igakomeza kuba ejo, mpaka icyo gitekerezo anakibagiwe. Niyo atakibagirwa kandi uko hashira igihe ntacyo abikozeho, niko agenda yumva icyo gitekerezo nta gaciro gifite, akagenda abura bwa bushake yari afite, nuko amaherezo bikarangira byihoreye. Nshuti, ntukimurije ibyo wagakoze none, igitekerezo kitagize icyo gikorwaho kiragenda, ibyimuwe cyane birangira bidakozwe. Rero nshuti, ntukimurire ejo ibyo wagakoze none. Ingaruka za kabiri zo kwimurije ibyo wagakoze none ni ukwibura. Ibanga nyakuri ryo guhirwa muri ubuzima ni ugutangira ibintu kare, ukamenya ibikunda n'ibidakunda, ukabona imbogamizi, ukabona n'igihe cyo kuzikemura. Gusa iyo ugiye witinzatinza, utangira ukerewe, ukaba wakwibura. Uku kwibura benshi baguterwa no kwigereranya n'abandi, bakareba aho abandi bageze bakitera icyizere, bakabona batazigera bagerayo. Gusa buryo iyo ukoze ibyo ugomba gukora buri munsi, ukirinda kugira ibyo wigiza mu nzagihe, bituma utadindira, bityo ntunibure. Ingaruka ya gatatu yo kwimurije ibyo twagakoze none ni ukwicuza. Mark Twain yaravuze ati nyuma y'imyaka 20 uzicuza ibyo utakoze kurusha uko uzishimira ibyo wakoze. Ivuga ko nyuma y'iyo myaka uzigenza ugasubiza amaso inyuma, ukareba ibyo wakoze n'ibyo utakoze, ugatekereza aho ibyo utakoze byakabaye bigeze, ukareba abatangiye aho bageze, no kugahita wicuza icyatumye udatangira icyo gihe. Uku kwicuza nta handi handi guhera atari kuri twa dukorwa twimurejo bikarangira tutadukoze, bera kuri ya ntambwe twanze gutera tukitinza gutangira. Uku kwicuza kuba gushingiye kuri ya mirimo ya buri munsi twagiye twiganyira gukora, no kuko iminsi ishira ibyo twirengagiza bikagenda byiyongera, nuko tukabyicuza nyuma y'igihe amahirwe atagihari. Nkushaka kutazicuza rero, ntukimureje ibyo wagakoze none. Pablo Picasso yaravuze tuzimureje ibyo witeguye gupfa udakoze, kandi inshuti uyihora uzirikana ko nyuma y'umwaka uzicuza icyatumye udatangira none. Ingaruka ya kane yo kwimurije ibyo twagakoze none ni uguta igihe. Uzajye wigenzura, wisuzuma, utibera, urebe impamvu wimurije ibyo wagakoze none, uzarebe impamvu, urebe icyo ugiye gukora muri ayo masaha wari ugiye gukoramo ibyo wimuye. Gusa akenshi uzasanga nta kintu ugiye kuyakoramo. Hari ubwo twanga gukora ibyo twagakoze atari uko hari ibindi biduhugije, ugasanga bitewe n'uko twumva ntacyo bitwaye kuba twazaba tubikora, tukabiterwa n'uko twumva nta bushake dufite. Gusa buryo yo kwimurije ibyo wagakoze none bibaye umuco, imyaka igupfira ubusa, nta kikumariye. Mu by'ukuri kwimurije ibyo twagakoze none bitwibira igihe, bituma ibyo twakagezeho bigabanyuka bitewe n'uko twagize imyaka y'imfabusa. Niba udashaka gukuza imyaka udakuza ibigwi, gabanya kwimurira ejo ibyo wagakoze none. Ibyago bya gatanu byo kwimurije ibyagakozwe none ni ugutakaza amahirwe. Uruko ubyaza umusaruro w'amahirwe niko agenda yikuba, utangira ubona bike bikunda wabirangiza ukabona byinshi utari kubona utaratangira, bikavuga kuko wimurira hazaza ibyo wagakoze none ari kubutera amahirwe inyoni. Bivuze ko ugomba gukora ibyo wagakoze none, bivuga kuko witinze ari kuba wibuza amahirwe. Rero nshuti, ntukimurire ejo ibyo wagakoze none. Ibyago bya gatandatu byo kwimurira hazaza ibyagakozwe none ni uguhangayika.
mu byukuri nta kuntu watuza ngo utimaze ubizi neza ko hari ibyo wagombaga gukora utarakora, ibyo utakoze bihora bikugaruka mu mutwe, uhora wibaza uko uzabikora, kandi buryo uko wimureje ibyo wagakoze none bituma wiyongerera imitwaro izakugonga umunsi umwe. Ibi binatuma n'ireme ry'ibyo wari gukora rigabanyuka bitewe n'uko hari umunsi uba ugomba gukora byinshi kandi ukabirangiza, nuko ukabikora ubyikuraho ireme rikagabanyuka. Ibyago bya karindwi byo kwimurisha ibyo wagakoze none ni ugutakarizwa icyizere. Hari igihe hari ibyo tuba tugomba gukora, hari n'igihe bigomba kurangirira. Mu kubikora ubwo tunebwa icyo gihe kikagera bitararangira, nuko tukaba twishe isezerano. Ibyo bibaye babona ko umuntu ubikoze nta gahunda agira, mbese ko atita ku bintu, ibituma bamutakariza icyizere bagacana ukubiri nawe, kandi buryo utangiye kutizerwa uba utangiye kudindira. Ibituma bakuganaga baguhunga, n'abari kuzakugana nabo baragukemanga, icyizere wari ufitiwe kikayoyoka. Rero nshuti, ntukimurire ejo ibyo wagakoze none. Ingaruka ya munani yo kwimurije ibyo wagakoze none ni ukwitakariza icyizere. Kutizera ni imwe mu mpamvu zituma mwe bimureje ibyo bagakoze none, bakabiterwa no kwipingapinga bumva bataritegura, batireka mbyimurejo naho hagera bikabuko. Ukwisuzugura kukababuza gutangira, uko kwitinza bikamungana cya kizere bari bifitiye. Nshuti, wamenya ko nta ntyo zibaho. Kwizera ntibisobanuye ko ibyo byose bitunganye, gutangira ntibisobanuye kuba wujuje ibisabwa byose. Rero yizera utangira ukuri, bizagenda biza. Nshuti rero, ntukemereje ibyo wagakoze none. Tangira none hera ku byo ufite wikwitinza, tangira none wirinde kuzicuza, tangira none bitazakurangira n'utabikoze, tangira none utazicuza, tangira none bizagenda biza. Rero nshuti, cana ukubiri no kuvuga ngo nzabikoresha. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose. Mugikurikiramo inama zitandukanye, inama zabafasha mu ngeri zitandukanye z'ubuzima.